Man, muri iyi minsi hari umujama wampaye ikiraka cyo kwita umutipe. Umva mbese, nta n'isoni ngo njye nkunda ibiryo nawe utabikunda se? Ntabwo naho ibiciro bigeze. Genda uri hano, ikiro cy'ibirayi katari 800. Bombori, bite? Uyu munsi nta guseka, man, nta guseka. N'ubu munsi nta guseka mfite. Tugiye twabereye kuko, man. Byagenze bite, Thomas we? Umuze nibaze kuri Buramo ese ni gatiki? Yo ku nshuro ya gatanu umupangu nagwaye bitaciyemo. Ubu nagiye gushaka umunyakira ko kumunyicira, basi amunkiriye muri rigori uyu munsi nta. Ese ni umurozi, ni umwicanyi, ni umunyapolitiki, aramufunga? Man, azakoresha imbaraga ze, ndamwizeye, man, ndamwizeye. Bivuze ngo ugiye kumuniga? Uwakica ko njye byarandambe, sinumva uburyo inshuro ya mbere byanga, inshuro ya kabiri bikanga, inshuro ya gatatu bikanga, iya kane 27 mu rugo rw'umugabo koko. Njye Iya gatandatu turamushyira muri rigore, turamukubitiramo twese noneho. Maki. Uwo munyakiraka nanjye nawe turamuteranira, tumukubite, tumushyire. Suwe n'uyu nguyu ni we. Ase garafure, uretse gato, undi kubona uri kwitoza, ufite ugiye gukina kacu, ugiye gukina box, byagenze gute? Man, muri iyi minsi hari umujama wampaye ikiraka cyo kwita umutipe. Man, naramuzengeje bya hatari. Bwamuzengeje gute se kandi? Man, ahubwo urimo urantinza. Naramuzengeje, nshaka kumukubita, nkazigarura, nkazizana, nkamuha. None se ngo bazaguhemba angahe? Man, njye ni ibice bifatika, man. Iki ni ikiraka, urimo uranesha umwanya. Urazengereje umuntu ngahora amuteza Nyabarongo, ihute, man. Urimo uranesha umutwe, man. Ese bro, ngo Nyabarongo? Eh. Tampaye inkayi, ndapfuye none. Ngo Nyabarongo, ngo inkubi, ibi byose. Ako si abasenzi, abasenzi ngo bahaye ikiraka koko, ngo si muzehe Tomasi koko, ntawe hamba watapfuye. Nibigenda nabi bose ndabakoma kandi igendere. Ako si ukwa Tomasi, ubundi hari ikintu kiriho babu gushaka niyo masaha. Sinzi ko bakunda kuryama amasaha, ngomba kuhagira nawe ubundi nkaguha akazi. Ariko none kumva umutima utari gutera neza, wa rusore koko rwankoraho byagenda gute? Yesu we! Ako sha, nta mpamvu batapfushije, ibyanga bose ndabakoma. N'uyu nguyu ni we. Sesha, ko mbona uhumekera mu kwaha wajya wamuseranya? Man, ntabwo ndi sure. Ibintu by'imisuzi amangati, wagira ngo ni buramaji. Umva. Ni boramo pe, ahatambutse wajya hanyuza umusuzi. Aya niyo masaha ye, azi ko izi saha tuba twahishe, aya niyo masaha Mureke. ye. Mureke mu kanya, mureke ahagere turamwereka. Wowe mwikeka ko ari mu nzira. Byashoboka. Muvugisha aze tumukumagure. Umwitozo wawe ushoje se? Mama, noneho wa mujama nakubwiraga yanzengereje araje, sibyo? Be ready. Nako ndakwizeye, ndakwizeye. Umva, umwana ya umuhungu yaje, umunyicire cyangwa uzana uko umunyicira byose, njye yaranzengereje, sibyo? Sawa nyine, kora ipari nyakuza n'ibiryo. Noneho urabizi barama adasanzwe uryohera hano, yahita agenda. Bombori. Oh. Dereva wangu, umuntu aba nisonze, umuntu. Nta muginga ataraza ngo ni boramo. Kujya ugira imvugo nziza ni ukuntu ni ugufunga, ntabwo ari ugutimbura. Iki ni iki? Ngaho muryohere. Uratimbura kugira ngo nyine Muryohere. Ujye mufata. Ariko ndacyumva impumuro ya buramu. Sha, uyu munsi maze none uyu munsi uri wanjye wa nyuma kabisa. Ariko rero burya aho kujyamba imbwa nabi imfa yakareka kambagiye kambegere sha. Ubwo warasaze, warasaze. Uyu munsi ugiye kurya bituza. Ntabwo naza no kubasura kuko kwe Ngaho icaza. Muhakaye. Bamutangiye gucagamo, nta nubwo ari na sawa. Yesu we! Ntabyo ndi gushaka agiye buriya. Ntabyo nshaka. Umunsi iyo uza usanga ndi kwiruka tukanesha peti. Njyewe ngize nababwiye ko nje kurya. Twaje kuganira. Ngaho tuganira icyo utuzaniye. Ese bombora ubure ugiye gusura waho ngo tuganirire. Wamuganiriza. Hamwe muganire. Tuganire. Muganire ibyo muganire. Umva bwenge nayindi. Kureba iryo mana. Ese Tom none yabaye kuri kuramo nta munyu urimo. Bomba mbese. Utize ko nta munyu urimo. Izina ry'Imana urimo da. Iyo nta munyu urimo. Nta muzi umunyobwa. Umunyu urimo ariko nta mavuta. Mva kandi. Tumenye ko mama. Akana ko nta mavuta arimo. Kama ko nta mavuta arimo. Ibe amavuta. Ako nta gitunguru. Uze bambure. Cyawe rero nicyo. Reka tuve ko harimo igitunguru. Igitunguru kirimo da. Nkuko mani, nkuko manza muri abatetse. Muri abatetse kabisa. Urumva se, urumva bari mu kaururagura. Reka mwanyimaga ibiryo, ariko nabonaga ibiryo mwanyimaga byari bihishe. Oh no! None se ibyo biryo byanyu bihishe gutyo njye nabirya. Se niragwaye karibu hanga hanga kuriya. Ubwo se mani, ubundi mbonye mbonamo ibiryo, icyo sinaguye kuba. Bakamubwira. Iyo nshaka guca agasuzuguro k'umuntu ukamunamo ibiryo wamusubiza. Nde wampemba none hora. Yesu we! Sigo, sigo. Nta n'isoni. Sigo ako Tom jya uranzi jya wamusenya. What? Okay, akazi kawe bro, dore wa muhungu we. Nguyu nta ngo dore n'uyu nguyu noneho nakubwiraga. None se mani, singuca uri muri tize koko. Ako ni umuginga ndamucika ntera, reka nigire umwana ndeka ndeka. None se bro, njyewe ngiyi inama ntabwo nzi kurwana, nose urankubita kuko urankubita unkubita iki none wajya wayishyura. Uko usanzwe uvuga. Ah boss. Ako rero wagira ngo umfungishe. Umwana we yari yagiye imyaka y'ubukure boss. Uyu wajya nkwita umwana w'abandi bari oya boss. Ni ukuri kw'Imana njyewe ngiyi inama, njye ntabwo njya kurwana. Aho ni umwana boss. Umva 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 bonso, iyi ni ubu ubutekamutwe, uyu muntu ndamuzi kuva kera. Uyu ni umwana abantu uzi kubona n'ibite. Njyewe ngiyi inama, nose inama ijya irwana. Njyewe ngiyi inama ntabwo irwana rwose. Mwicare nzabyara abandi sha. Kandi ubwo uranyishyuza, uranyishyuza, uranyishyuza. Mubeshe ngo ndi inana nawe wemera wamusenze. Kandi ubwo uraza guhembesha sha. Uranzi jye. Uranzi wamusenze. Uranzi jye. Ndakura. Mudutabare, mudutabare. Tomasi, Tomasi, ndaje ngufashe ndaje. Tomasi! Ehe! Ase garafure, uretse gato. Ko ndi kubona uri kwitoza ufite ugiye gukina kacu, ugiye gukina box, byageze gute? Mani, muri iyi minsi hari umugabo wampaye ikiraka cyo kwita umutipe. Mani, yaramuzengeje bya hatari. Bwamuzengeje gute se kandi? Mani, ahubwo urimo urantinza. Yaramuzengeje. Nshaka kumukubita, nkazigarura, nkazizana, nkamuha. None.